Bagiye mu irushanwa. Kari agakasike nanjye sinjya nkemera. Katurore, irushanwa riratangiye. Katurore, wa kigoryi we, wa muginga we, umva batsinde. Katurore, uriya musore bamuca amazi, nanjye muca amazi. None abizi ko atari butsinde. Turagufana. Abafana afite ni babiri, afite abafana bake. Mwana, bareka mpfe kukubeshya ko ngufana, ariko ndabizi mu kanya uraje umbwire ngo igare rirapfumutse ari rizima. Papa nta cyizere amufitiye, arabizi ko umwana we atishoboreye muto apfuye kujya mu irushanwa. Irushanwa riratangiye, uri kogeza nta wundi ni Ruvuyanga, ari kumwe na Axel. Ruvuyanga na Axel buriya bari kogeza bafite agacupa tw'amazi imbere yabo, ariko amavuta baba bafite sindi, ishobora kuba harimo amazi tu, hashobora kuba haba harimo nk'icyuya cy'ingagi. Ariko n'amarushanwa aratangiye. Katurore, bazamuka mu misozi, bimeze bite? Irushanwa riratangiye, umwana yaje. Reporting from the first checkpost. Gicumbi, barazamutse, bazamutse mu misozi. Katurore, banyuze ku cyapa cya Piyakara Road, bazamutse. Ni irushanwa, barabanza bakajya kuzenguruka mu misozi, bakaza kugaruka muri stade. Abari muri stade amakuru bari kuyabagezaho, ba Ruvuyanga, ba Axel, ba Gicumbi na cyande kindi harya bagiki, uwo ntago tumuzi. Katurore, bazamuka hakuno bari ku magare. Katurore, ni ibigo by'amashuri. Baranyonga, azamuka, azamuka, abana bazamuka nk'abamanuka. Katurore, baje ya baradepansanye. Hano biba bitarasobanuka neza, hano biba bitarasobanuka, mukiri akavuyo muvanze, bamwe batarananirwa, mukagera mukidisitenga. Umwana bacaho, umwana bacaho wa mbere yidisitenze, baciyeho kare. Dore ngabo. Katurore, bazamutse mu misozi. Katurore, ku magare yabo, ba mbere batangira gusigara. Ewa, niyo ushaje usigaho, abasigazwa n'imigeri umunsi uramuhaye. Bakorera mu makipe, buriya mpamvu banga ikipe y'u Rwanda yatsinze ifata pisi. Rakesh Sharma. Pillar Rock checkpost. Ahambere bagiye guhagarara ni kuri Pillar Rock, bakabanza bakanywa amazi, bakomeza urugendo. Pillar Rock पहुंच गए। Abambere bageze kuri Pillar Rock, reka tubababwire. Abageze bwa mbere ni Rajput ewan. Aba ari abana bari butsinde, turabazi. Rajput iracyayoboye. Katurore. और पांच की position. Aba kabiri ni uwitwa Sanje wo muri Model School Nyagasani. Abaye uwa kabiri atebuze, yarumirwa. Umwana wanjye ko nzi ko ari imbwa, abaye uwa kabiri ate? Barumirwa, kora hasha. Sanje yarabatunguye. Ahantu hambere baje guhagarara niwe uhageze bwa kabiri. Bimeze bite? Akurikira ikipe, wari wenyine, akurikiye ikipe y'abantu bane bo muri Rajput. Mumwitambike sha, mukitambike, umwana arabadepansa. Ni Sanje. Sanje amaze iminsi mu mwitozo, baramwitambika, baramwitambika, asigara inyuma, arabakurikira, ni uwa kabiri. Katurore, ibintu tutakekaga. Sanje uyu mwanya ntago awumerita, ariho ntabwo tubimuziho. Habuze gato ngo bamute ku musozi, urahagarara. Ibigoryi biri kumwitambika, bitera imibare, abatera imibare, ni umurara we, aba arimo n'ak'imihanda, abatera imibare avayo, ni umurara we n'imihanda ibirimo. Katurore, abatera imibare kumwitambika, batera imibare, azamuka inzira ya bugufi, ni mubi cyane. Intore yishakira inzira cyane ko akunda no kunywa intore. Leta baserekisiyone, abacaho. Katurore, bwana arabadepanse, yabadepanshije, asigarana n'uyu kumutera. Buretse, buretse, wenda nakurwaye. Baparika nabi bombi, we na Shinkari baparika nabi, baparitse nabi, aramanuka. Aha uyavayo kigoryi. Kansubire muri Tour di y'Ubuhinde, ntaho ujya, ntaho ujya, amufitiye n'inzika. अब तक तो रतन के वादे ने मुझे रोका हुआ था। Nasezeranije Ratani ko nazamuhorera, ariko ntabwo nakubabarira. Punch, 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 nta bandiri babarira. तेरी वजह से मेरा भाई इस रेस में नहीं है। Kubera weho umuvandimwe wanjye ntabwo ari mu irushanwa, kandi arabizi umuvandimwe we akunda irushanwa. Reka nze ngukubite ugire ngo uri ingoma y'Abaporoso. तू ये रेस कैसे पूरी करता है? अबे जाओ। Reka nze ndebe ukuntu burangize rino rushanwa। देखता हूँ तू मुझे कैसे रोकता है। Ye! Ntambara, dore ngo barabacaho. Bano bahugiye mu kurwana, umwe ari guhorera undi, kandi bari aba mbere bari butsinde, ariko bagiye mu byo guhora iby'inzika. Abasore bagiyeho baraniga katurori. Dore ibindi bigo ngo biraza bikabadepansa, bari babyanikiye. तूने मेरे भाई को मारा था। Wakubise umuvandimwe wanjye pani. ये रतन का जवाब। Kigoryi we, nishyurire Natani mare tubanze dutabare umuvandimwe. Bakora mu makipe baza gutabara, fata umusore baramuteranira, baramuteranira. मुझे रेस तक पहुंचने नहीं देगा तू, हाँ? Harya ngo ntabwo uri butume ndangiza irushanwa. Punch. Oh God, ये Urabizi. निकल गए। Baransize. Shekhar, तू जा। Shenkari, wegenda ukomeze irushanwa uba uwa mbere, dusigare dukubita ikigoryi n'ubundi biyitirirwa ikipe y'ikigo. Hano basigarana uyu mu ntoryi ni umurara. Shenkari afata igare arakora acaho, umusore asigaye mu mirwano. Ewana, nanjye ndagiye, ndabona bankubise habi. Shenkari yerekeje hasi, kanjye mu irushanwa. Punch, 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 kanjye mu irushanwa. Arashaka Shenkari. Shenkari hakuno yatangiye irushanwa. Katurebe bimeze biti, amarushanwa arakomeje. Mwana vayo asigaye afite igihaha, mwana asigaye afite igihaha. Dore umwana, dore ipfundika vayo. Katurare bimeze bidatangira kudepansa abantu nk'aho baparitse. Agaruka kuri Shinkare: wa kigoryi we, icya mbere aragisiga cyo muri Rajiputi. Ndaje ngo usange aho. Jya, uranyubikiriye. Tugaruke muri stade, barategereje. Iyo mugeze muri stage, muri stade muvuye mu misozi, mwongera kuzenguruka amaturu nk'atanu muri stade. Ese byifashe bite? Bano nta makuru bafite. Nk'uko tubibona, abanyamagare baragarutse. Abayoboye ni Lawrence School. Barafana abakurikiye. Katurore, ku mwanya wa munani hari nde? Ku mwanya wa munani turabona hari Shinkari Mariwotano. Uwo mwana turamufana. Katurore gegege, petit frère ari he? Petit frère ari aradusebeje, asebeje famille. Ku mwanya wa 11 hari Model School. Yewana, papa arumirwa. Ariko uwo mwana ni umwe wanjye cyangwa banguraniye? Papa ntabwo abyumva ukuntu umwana we yaba ari ku mwanya wa 11. Ubundi ahita avunika irushanwa rigitangira, akabeshya ko bamuroze kubera urwango bamufitiye, bamuziza impano. Katurore, ewana, intambara iranatangira hagati y'abafana, abafana bisize amarangi. Katurore, bagaruka muri stade. Xavier School niyoboye, yinjiye bwa mbere muri stade. St Lawrence ni iya kabiri. Katurore, St Andrews, St Andre niyo ikurikiye. Bimeze bite? Abafana bisize amarangi, bimeze bite? Akavuye muri stade, Shenkari Mariwatara nawe arahageze. Uwo turamwemera, uwo ni byose baramuzi, ni Shenkari. Shenkari, ndanagukunda mwana wanjye. Ndabizi ntabwo yaba uwa mbere, n'ubundi aba ari aho yasamye. Bimeze bite? Mwana bicara muri stade barumirwa. Hey! Katurore, Shinkari kora akazi kose. Shinkari, Shinkari aradepansa, Shinkari aradepansa. Mwana nawe fatira, mwana yabatunguye, bumiwe wo muri Model School. Fatira arakurikira Sanjay Sharma yafatiye. Papa yumiwe, ari kubona bamuguraniye. Uriya mwana ntabwo ari uwanjye, papa yumiwe. Shinkari abadepansa nk'aho baparitse, Shinkari abadepansa. Katurore, bimeze bite? Shinkari Marihotara yageze kuri round ya kabiri isigaye. Sanjay nawe ari kudepansa bitikoraho. Nyagasani, uriya mwana ni umwe wanjye, uriya ni wa mwana w'ikigoryi. Muze yumiwe, bamwe barasigara. Ageze aho hagenda intwarane, intwari zananiwe. Karindwi n'umunani bafatiyeho. Ibi ni ibisanzwe, abana wagira ngo baranyonga, nta gihe bafite, banywa esanse, cyangwa abana bafite amagare wagira ngo banywa esanse. Shenkari Marihotara muri kano kanya ni uwa mbere. Umukurikiye ninde? Katurore, bimeze bite? Sanjay Sharma ari ku mwanya wa kabiri. Katurori, umwana tutakekaga ko n'uyu mwanya wa kabiri yawugeraho, niwe umukurikiye, niwe uri hafi. Bimeze bite? Shenkari akazi kose yakarashika imufana. Mwana yaje, dore iminyongere satira kwa akazi kose. Hey! Yaje ari. Gusatira Shankar Malhotra uri kogeza na Axel ruba ni rugangura ni igiki, sinzi. Yasatiriye, hasigaye round ya nyuma. Katurore, shyiramo vitesse, igenda nka vewe itari amagare, ntabwo aba yikoraho. Shyiramo vitesse, aramudepansa. Baramusize, baramusize mwana. Ariko yafatiyeho, ntabwo arayamanika, yafatiyeho. Katurore, depansa, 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 yafatiyeho mwana. Katurore, mwana yaje, mwana wanjye. Papa atangiye gufana. Ubundi yamucaga amazi, papa yamucaga amazi, kora akazi kose kose. Mwana yaje, katurore, ataramutambuka agitangira kumwitambika, atarakinyuraho cya Shankar kiramwitambika. Gifite tekinike yo kwitambika abantu. Shankar rata, ndanagukunda. Bakunda umuntu uri hit, twarabamenye. Ndanagukunda, kiramwitambika. Mwana nawe ashyiramo iz'amazi, mwana ashyiramo vitesse z'amazi. Katurore, katurore, ninde uba uwa mbere? Shankar ari imbere, umwana ari inyuma yakurikiye. Mwana wanjye, papa yatangiye gufana. Ubundi papa uyu mwana ntabwo amwemera, akora akazi kose. Shankar ashyiramo indi vitesse, aramudepansa indi vitesse, akazi kose. Sanju harabura gato, katurore, harabura amasegonda. Shankar uko yagatwaye, katurore, mwana vayo, depansa bucece mu gace, bucece mu gace, aba mbere. Bitarabaye muzehe, byaranamurenze. Nyagasani we, byaramurenze muzehe. Umwana bafataga nk'ikigoryi kiri aho yakoze amateka, yakoze amateka. Mukuru we byaramurenze, aranarira. Kiri akiyacaga amazi, bavuga ati kiraho kirasamye, cyabaye icya mbere. Iyo yaparitse atyo, babararamani, tugende tumugurire byeri, buriya ni icyaka, niyangwa hagasi y'icyaka. Abo ni abasinzi bagenzi be. Byaramurenze wa nano, nkeneye byeri tu. Papa yararebye biranamurenga, papa yararebye ibyishimo biramurenga, aranumirwa. Umwana aramutunguye. Hano baje mu bafana, dore ishyari dodododo, dupfe kumuha amashyi, dupfe kumuha amashyi. Mwana yazamutse kuri stage wantu. Ubundi ngewe uri kumva ni ndi byose, niko banyita. Bakwita nde? Ndi byose. Bakwita nde? Bakwita nde? Mbabwire mbega muzehe byaramurenze. Ndi byose muri byose musa, yewe ga byarabarenze muzehe. मान गया। Ubu noneho ndabyemeye uyu munsi. पिता वही से Koko utsinda irushanwa aba ari indwanyi, aba yabikoreye. Umwana yabaye uwa mbere, ndi byose. Barumiwe, ka Adeline nako karumiwe. Twasize umwana atwaye irushanwa, ndetse nanone kano karangira mbaha utundi tw'ubwenge. Rega nta bidasanzwe, njye mbaha ibintu by'ubwenge. Imana ibamugisha, ndabakunda cyane. Ciao ciao, bye. Bakitaga George Tawohi Skandari, yari Rocky nk'ibisanzwe kirabiranya. Imana ibaha.